uraje umugera kubwiraga ibuye ryo kwizera yamaye niryari gusha Goliyati ntibyashobokaga ko nangara ariko Davis nabonye n'akadaka kadaka hano asaga afite kadaka wasi n'akabwo nyine nako yaragakoze nyine muri team nakoze oye akadaka icyo tutazi ni ibirimo niba ari amazi hari mbwira Aisha uri kuvuga Aisha duhurira kuki Aisha Aisha bavuga ngo kwishyurira inzungu wakuguriye imodoka uravuga ngo ndabwiye ngo urushya uruhamo Kurumva meza umuntu uri kunyagaza. Ngije mbyo biro tubivemo. Byo kwaga. Ari kuriro babu. Ngeze aramuhawe. Ngeze tivanga bazamufunga kabiri se. Umugabo bwasikimo. Cyokoza nitwa nje. Tugasenyera umugozi umwe. Nitwa nje. Tevisa ajya kuri dushya twinshi. Niwe musore nabonye rwose uri prodi nange kuvuga iromba. Umukondo we. Oya. Iromba rizi imbere ntabwo rijya inyuma. Urebe neza. Nta romba ryinjira. Ariko irasitire nyizi ku bakobwa ariko Devi nawe rero nawe umenye baratujemo. Irasitire yo kuhagaragaza imikoro tubizi ku bakobwa. Nawe wari uri hose. Nwese Devi kubera iki mwahisemo ko wambara Ronaldo akambara Messi? Yashaka kuvuga iki byo biri? Biriya byashakaga kuvuga ko nyine Don't you wish live. Tugera kwakira umutumirwa wundi dufite none aha ngaha muri studio za Isibo TV Sanctuary Live. Akaba ari umwe mu basore b'abastari rwose bazwi udushya twinshi cyane mu Rwanda. Ntekereza yuko mumukunda muri benshi. Ndagira ngo tumuhe ikaze umwami w'aba. Ariko nawe. Ariko ibi ni ibiki? None se nkoze iki? Ikosa rikomeye cyane. Ntabwo ndamuvuga. Kongere kwakira umustari. Ukoze ibintu bye gutyo kandi ntaramuvuga umuntu ufata amafaranga arenga miliyoni akayagura urukweto ntukamwakire gutyo ni amakosa kandi nabwo ntarwambare buri munsi ni ikosa akahita ajugunya akavuga ati ndambara urukweto rukozwe mu ruhu rw'imbaka akarwambara akaza mu kiganza imbaka anga ni imbaragasa ubonetse wajya mu rwaba rukosha imbaragasa rw'imbaragasa imbaragasa ni rwo rwarenze kuri kosa zikoze uru kuri kosa kuzibaga byo kare byo bigoye ukazitonora ari inzara nabonye basanze ariko kazi zimaze bibi kosa ni kosa yo bari kumenya ayo gukorwa ni we ta Davis ikozwe mu rugo imbaraga se atonora impuzi imbaraga se koko ina muvuze tayari byarangiye zamura shaure ri cyangwa cy'umusore hano No. Akuzamuka gakeye gakimbabara n'ubu nkino pa n'ubwo yamuvuze nkino pa n'iyo yambaye mwavuga ngo ni pacanga ariko kuri ari umustari birasubira birasona neza tipacanguka nyine tipacanguka uri kumva pacanga ariko se na kajimu uragakorera none urebe kukuboko ko nyine nago akaragaza none ngo amazi mizo ngo pita yarabyimbye debu kuboko ku musore debu umwana urya ibintu wabyimbye byuzuje byose akaba birimo ariko Davis nabonye n'akadaka kadaka hano asaga afite kadaka wasi n'akabwo nako yaragakoze nyine muri team nakoze oye akadaka icyo tutazi ni ibirimo niba ari amazi agubugugu ubu nawe nge kukuze ibi ni ibigi umusore ashaka kuzambwira ngo nesti Urukuri aragafoto nk'ubu nkagira nk'Imana bakaba bagafite wallahi cyangwa uramubona bamwita Shan boy umwami waba bro shinga kabisa shukama no yigise umwami waba ubu nkino ngo Fred yambaye wahita ubona ndimbirikanye ariko mana uno muri gara rezi nigeze kubona ari gukora interview ari kumwe n'umukobwa mana ngewe nemera nk'uwa danje aravuga ngo nyine ngo uriya mukobwa wundi ngo mwamburanye nawe ngo aba yatembere ngo ari muri vacances ngo muri Tanzania ngo ndi kumwe n'abandi banyemera nk'aba ngo n'abandi erega ni umwami w'abana ndavuga ni ngendo harakimaze ikitabuze kwa Davis man ibaze ko abivuze uwo mukobwa adasinziriye aho ari live ariko bro uzi ko Davis ku kintu cyitwa abana amakuru yayishara akuzita umwami w'abana n'indaje Yaya atamwibagirwa. Atamwibagirwa. Akubita bangura. Nigweja kandi kuruza. Oya dana. Isawuye. Tuzunduka vanga ibintu ngibyo ngibyo. Hari mbira Aisha uri kuvuga. Aisha duhurira kuki? Aisha? Aisha bavuga ngo kwishyurira inzungu wakuguriye imodoka. Uravuga ngo ndabwiye ngo urushya uruhamo? Eh. Aramworoheje. Yaroroshye. Ajya gusohora boss. Eh. Apfuriya buri yasize ntibagiranye. Urayaribagiranye.
yaragiye ikibazo uzana uzana kara hanyuze ukazikira mu kiganiro haje abandi koko ko numva Dave ko numva meza umuntu uri kunyagara ubwe yaa bonije mbiye bero tubivemo byo kwaga Aje mu cyo kwagaza nyamuri abagabo. Ah bivuye maho. Akwagaze nare. Ariko reka kugira. Niyo mpamvu ejo bundi musohoti yavuze ati ngomba kujya mu Rwanda. Ajya kureba Davis nawe nka musohose. Umwami w'abana bakibana. Gasuzu umwami wa Iswati. Azu bundi wa umwe Davis wazakuye abana ukavuga abagore. Cyangwa kongera none abanyina se? Oya. Abana bahora muri future, abana bahora bategura. Eh we. Aho yishakira ibaje wowe. Zuwe n'abana. Nibaza gufungira na Edward mugamo. Kandi ibyo byaragwa. Ntagari ibyo. Eh. Baka nakize muri abana. Niko kuvuga. Abana ndi kuvuga. Ngo bazamufunga kandi. Abana bajyanye n'umwana, umwana uje usanga. Ariko rero babu ngeze aramuhabuye. Gide tuvuga ngo bazamufunga kabiri se. I'm going to go to the house. Nyitangiye vuba ariko ntago ari vuba cyane nanone no kuvuga ntago nari narenze umwaka ya foto sisi yejo bundi hari ifoto erega nabonye uri kugaragaza kada iriya bora biterwa n'umupira nari nambaye akara kada ari umupira ese ko batayishyiraho ngo turebe niyo ndi kuvuga nawe ribari uri kuvuga ariko ibyo bintu barabisobanuye biterwa nta gifu cyahengamye umusportif amaze umwaka akora sport kuzenda naribi ikindi kandi iyo maze kumenyera sport nawe urabizi iyo hagaritse gatoya kubera ko uri kurekipera cyane urubyibuha vuba byihuta muzi bya sport yasugira yaragiye nayo Ernest enumire sasigaye akina urasa neza kaisa urasa neza meze neza twese turasa neza David yadukubise kimwe zero ahubwo se ni kimwe gusa agomba kuba nk'ijana kose indirimbo yitwa kimwe zera kimwe zera ariko uyu muntu akigutsinze burya hari igihe umuntu agutsinda akurusha iyo agutsinze guhera kuri bibiri azamuka aba yakurusha ariko iyo umuntu agutsinze kimwe ugira urwara umutwe ariko iyo bigenda gutya iyo bongeraho utunota ari umuntu ugutsinda kimwe mu munota ya mbere 90 igashira utarakimusubiza. Ibyo rero nibyo biryana kurusha ko yagutsenza. Kubita knockout. Buriya CDF ushobora kubana n'umukobwa mugakundana kandi usanze afite umwana. Yarabyaye umwana ku ruhande mbere. Nta kibazo cyane rwose. Gusa niba kigutsibuye. Bavuga ngo kigutsibuye. Yaba yinjiranye mu kibuga gitego kimwe wowe ufite ubusa se? Nta kibazo. Buriya biterwa naho byabanje. Nawe nanjye nshobora kukimubana. Ariko ntago ibyo ngibyo ari byo tuba turimo cyane as long as ari uri kumpa amahoro ari we twumvikanye icyo kimwe wakije ashobora no kundutira n'uwo ngo utarabyara kuko nta na experience y'umwana arajya ntagazi narigeze ngo uba wishakira ibyiza ahubwo yaba uba wishakira ingumba oya ngo yaba byiza yaba yarabyara ni na proof y'ukabyara navuga amagambo akomeye ndetse ko numva ko byara babigize ikibazo ikindi nuko kandi iki nacyo cyarabye Chimney. Ibitego byo biri muhamwe bikara umunsi bigeza gushaka kuvuga ngo turi kimwe. Biragutya. Ikaje ndakure. Na wowe n'abanyunzi se? Aya nge icyo gihe byo ntago byaye byaka. Ngo ntarabyara. Ese kuri gutinya kuvuga kubyara ni cyaha? Ntago nari nagahindirirwa cyane. Abantu umwana bamwita umugisha. Sinzi ukuntu byagenze mbaza Peter
kubona bebe tumeza kimwe twese turacyata tirebeho cyane we irebe ku giti cyaje bagore bi Yerusalemu mwirira ati byanjye we nta nubwo uzantu bibi bari mu rero urutanye kugira ko kopita ari mugenzi wa eh nari nzi ko ari mugenzi wa zukuzana cyaga komandera ewe yendi lije ariko tutagiye mu bindi akoze video irenze I'm going to go to the gym. Indirimbo itangira ndi kuvuga ko umuntu afite pressure ari no rukunda ariko nanone ruhura no kuvuga ngo ni kimweze n'uko wari uri kubivuga noneho we akagira ikibazo cy'uko murusha wa muntu wiwe ariko adashobora gusubirana so niyo mpamvu kamamvu ko nari kubyita bibiri zero kuko ntago nari mfite abo bantu babiri so numwe namutwaye uburangare iyo wenda cyangwa kubwe izindi mpamvu noneho byitwa kimwe ze so ndipaye ubwo nimba mufita mu kuvuga which means we ntawe nimba ukeneye gusa umu ex w'umuntu wawe yes kuko arantu mvuga ngo arantu mvuga ndirimba ngo nanye ndahibagira Because mom and girl Devon Hey, eh uko tubonye preshiza muka nagababyumva kuwa bayuwanje forever iyari kurya sini abakeka ko fone utayumva ye so we ntago yari yakonfirima ari ibintu mwishimira bikanera ubwo uwishimira ko ufite uwo muntu iyo mari muvinga imari muvinga se ifite ice stacking ari Nagihori movie. Hey, muri sebyi mwivunze urakuye umugabane wawe. Baravuga ngo abaherezo inzira ni muntu. Biya bifitano biri buze kugaruka. Umuntu baramuvungura. Ariko babora. Movie ndora. Dore nuza nuza bapa. Warakuye umugabane wawe. Ngo sinagira gute kuko wanteje amajama ngo ntacyo nange ngo naragize. Yararompete. Ubwo ntazi icyo bivuga. Nta bivuga icyo bwo. Nta byose. Biragoye. Ariko ntacyo. Iyo ufite ikintu kizaguce kukuraho ibyawe. Ukavungura. Ni utavungura. Ko icyo giye ntago buri seriye. Ekata? Eso burya burya Devi. Bwibara ma boyfriend bari seriye. Umwami w'abana. Babare rutsubize. Yiri ku yiri ibara. Yiri ku ranking. Wishe ma boyfriend bari seriye muri Kigali. Cyane. Ushingiye ku kindi bibazo bihari. Cyane. Bashingira kuri cyane. Nshingira kuri cyane ko ndi. Ubwo urikije n'aba ex ufite. Aba ex ngingira benshi. Eh. Harya bari nka bari ndwi ntabo bangahe nabo nabana twakundaye tukiri bato uwo muri kumwe uyu munsi manye iminsi ngahe imyaka itanu mukundana harya yitwa mu kivire bitanu icyo nzi cy'ababiburayi sibyo ra yego imyaka itanu irashize cyane rwose I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
mukivuga ko Davis ari seriye yegura imyaka 5 mukundana ahurandebera ubikora ikintu bintu Peter akaba ndese kandi noneho uko atari wenge navugaga ibintu bintu ubikoreye iki koko uko atari wenge navugaga ko nivugira kuko Davis ari boyfriend uri seriye bavugaga sate kuri bitari kumubona mu maso ubona avugaga na Peter ntaga ameze kuri kuri hanyine ariko na urakanda we adakanda sanuzo mingi yeah. Gato turebe ariko umuntu yiriye akanzu buriya none kuri umenyeru uriya mukobwa ari yambaye ishanga kira cyuma cya hotel ukandaho ishanga ndese ishanga zikuriyumva unyoro zumbinga mugashye arase no baryambara ari ukuru Davis ari ukari cyuma cya hotel ese kumbe ye numva bishya urabona ya mahoni y'amagare ya kera ari nko kuvuga ko ya mahoni wakandaga aha uwo ariko aragenda koko abana mutaye inyuma Mungu mwami yibereye mubye. Ariko hariya. Kare hariya mitako buriya siko. Nari ngiye kuvuga ni ko pano ari kukwirukaho mutishwe. Ubundi surabizi bwo kujyana. Kumbe mwari mujyanye disi yo. Hariya ni muri serene. Eh warubanje kugira ngo ari kumwirukaho. Nahantu hamwe hatazwi tu ariko ni muri Kigali. Muri Kigali? Ya. Namwe mwari muhari mutahazi. Natwe ntago twetwaze. Ngo ntago ari ahandi. Ngo uriya niwe wuriya wundi wari ufite. Genda Davis uri seriye. Ese uriya muntu wafashe video mwese mumusiga muri manukira. Aba paparazzi. Abafashe video se sha umuzanye hano kugira. Ese igisobanuro cyo guhuza sinzi kuzarize CCTV. Urumva twabazaga tuti umugore wawe kwa biburayi uyu ni filime mwakinaga. Nuwe Kigali. Ubwo uri cyangwa atari wari waje. Reka reka. Ahubwo hari indirimbo igiye gusohoka irimo ariya mashusho. Eh mwashotengaga video. Yeah. Ah ibyo bintu. Ahubwo ukinye bumese. Ibyo bintu uko ntuza yabivuze. Aya irasohoka vuba cyane. Iyo ndagira mbetwa ngo iki? Ahubwo ukinye bumese. Nubwo barondoro zo mwaka atarimo turakomeza. Ndi mbetwa ngo iki? Ndi mbetwa I love you. Uvuga ko umukobwa. Rewa mungu ikanombe yarabivuze. Indirimbo afitanye irasohoka. Nyuma yayo hasohoka indi video atse muri gukora remix. Ariko se wena gutse abona byanjye se isohoka nyuma. Ariko ari ya munyunyuje. Aita ugati. Aravuze se ni indirimbo. Ati ndume. Aravuze ni indirimbo. Wije muri filime z'uruko za Sony. Byageze. Natwe turi tumeze nk'abakinnyi ba filime. Kuko umukinnyi wa filime ari igihe akina ari umugore w'undi muntu cyangwa ari umugabo w'undi muntu ariko se ntaba afite urugo ntaba afite umuryango kandi hari role bamutegetse ko agiye kwactinga ibintu byose bikenerwa muri relationship ariko agataka urugo n'abana cyane nanone kabisa birumvikana none yibonye ibintu ukora utaragira urugo n'abana uhomba yemeze bite ibintu by'abantu bafite urugo bakabikora utarugira utarugira se ntago ibihe se nkora ahubwo nari nabishyira ku kinga akura ukanaga kuri bariko ariko ndi umugabo ndi umuntu mukuru cyane ntago birindira kuba woroye ngo umwose nahira mu myaka 20 nkageza ngeze ubwo tuvuga 10 kuzamura kugera kuri 31 kanukane nta vidange aya atari vidange nini nyine subwo nawe ameze ntubwo nawe byaba bitewe Ibyo byo mgiye kubikubwira ko nabanje kubeshya. Nkurikije igihe Davis yavuze ko ibyo bintu yabirangije kera. N'imyaka ishize. Uravuga yuko abaye ko utari umukobwa. Ntawe ubundi. I'm human being nkaho nkuko umuntu wese ah no tanga urugero kuri nyura bo byisha byose umuntu yaba he yaba he shaka hano tanga urugero bari nk'umupira wa warabaye supanete
ta so kugiye ibintu byo kuba ko ufite visi visi yabakayunguruzo yagusuye uvuga ko yari kuba yarabakayunguruzo byari ngombwa visi ari itonda yego si cyane ni bad man ni bad man yabiririmbira reka nashuga man akubara ntibizagukora devi guhita mu mukobwa uzarongora kanda mufite ntago byangora urebyo kuno koko bagukunda ntago byangora nabo ntago uzi icyo bankundira ashobora ko bakunda iryo jwi ryiza bashobora ko bakunda iyo karakteri ariko wenda bareba ku byo kubana bakabona ntago ndi umugabo ujyanye nabo nabyo byashoboka birashoboka ariko buriya baravuga ngo ubundi giye gutangiza business buriya muntu tuzaba bakaba consumateri ba mbere ugenda dukinyiza watutubeshye cyangwa se nange nabareba nkabona ntago bamfite mu myaka 5 no cyamwigaho rero kumwigaho ntakunde ngiye nkeneye inshuti mbere na mbere ntago nkeneye izindi needs zose izindi zose buzifite ni ibintu biri no kuko uri umukobwa abakemura utwo tubazo twatwa umukobwa oya ntago ndi byivuze ntago ari byo ariko kuki uri kumvikana ikindi kintu oya kino ndi kuvuga za criteria zose umuhungu agenderaho umukobwa witwara gutya izo zo ni ngombwa ntago ndinda nzigaruka ahubwo ikirenze ikindi kintu uwo mukobwa azarusha abantu nuko azabishuti yanjye ariko abonyeneye kubana n'umuntu abonyeneye kubana n'umupartner mutari inshuti tutari inshuti kuko dushwanya nta cyatuhuza nanone ubwo nugira inshuti nyinshi ariko ningira inshuti wenda najya no kugenda azavuga ati umuntu ni inshuti yanjye ndamusiganye nugira nyinshi se aya ntago inshuti ntago zigeze ziba nyinshi burya inshuti arahana itagera inshuti arahantu zigarukira nkuko nguko ufite inshuti ziri mu moko hariyo muhura mugasuhuzanya kuko nta bindi muhuriraho hari ndi ushobora kubaguza amafaranga hari ndi ushobora kubabwira ubuzima bwawe buri private njya kuguza babyita biti iyo kuguza irakomeye iyo ni inshuti ikomeye so hari n'undi we muhishanya byinshi cyane muhura mushaka kwiyubaha utakuzi nawe utamu so rero biterwa n'inshuti uri kuvuga birumvikana niba bibaze kugira inshuti imana ikubwira ngo njye ndagurizwa sinjya ngura pfa kuba yishyura ariko udukingirizo byarangiriye udukingirizo se ntabwo uri kubona ko muri Cyber Rwanda ndi natangiye umushinga watwo twa di condom Cyber Rwanda nibyo turi Cyber Rwanda turi kwigisha uko abana barengeje imyaka bari munsi y'imyaka y'ubukure bashobora kwirinda bashobora kwiprotectinga ngo iki abana bari munsi y'imyaka y'ubukure biprotecting of course nabo bishobora kuba baho barabyemerewe se n'impanuka ntabwo babyemerewe ariko se byamubaye ari accident ariko se ari iriya foto ari n'udukingirizo habanje ifoto ari ifoto na gapote abanje ifoto hakurikira ariko wari ubizi kuzadukora kuko iriya foto n'umuntu urabona ko nta kindi umuntu yari kwimaza yes of course nayo ni agakingirizo of course urabona ko rwose ari ifoto yarameze nk'umugabo wesheje imihigo ari we cyangwa se urashimbye ku ndevisi yasigaranye shirete na nafime ikiva aracyoheje sha umwami yavugaga wawe arangije agashyira amaboko inyuma agatera isa ndambarnye yarambarnye ubundi buriya juno yafataga iriya videwo na rine sano atakuzi ko uhari yaba umusimbuza davis ntabwo yagira buriya bupanshi nyine davis niwe wari kubikora ubundi ni nka pifu nawe uri kubibona ko ari ubupanshi buriya juno yatinze ntabwo davis yabikora ariko uvugiye ibintu juno na ko davis ntiwabubonye ati nawe uri kubibona ko ari ubupanshi oya rwose biriya bintu byakubaho byakubaho aya biriya ntabwo byamba ahubwo nta nubwo nakwisanga ndi gukina iriya gahunda reka da wabikora biseri nta mikino ibirimo ayikina reka nta bintu by'imikino nta mikino mu bintu biri seri icyo gukundira deve cyakoze mwakina urwenya rwiza ntugire imikino abuze ngo bitanga urwenya urwenya rwiza cyane uziko nawe wabatsinda teatere mpande uragira uti bisa se uvuze ko biriya bintu ntabwo wabikora ari imikino oya ngiye nta nubwo ntabwo biri ngombwa yuko haba hari kamera se oya
icyo ndi buvuge cyose urahimbamo ikindi reka tubyihe okay ntacyo ariko ari amafoto yawe nabonye umeze nk'umpfutse ufite ibisebe ari amafoto ari muri video oya ari ni foto zisanzwe ni photoshoot eh nagize uko none se ko wayishyize iriya foto reka bayishyeho turebe ugateguza nyine uvuga uti ngiye kubakoma reba nk'iyo foto iyo photoshoot yari iri kuri presenting indirimbo igiye gusohoka itari iriya nyine twayasohotse okay kandi kabitarimo ya yeah, so kandi hagiri gu presenting indirimbo gusa hari nibindi biri inyuma ariko kandi ni mbetwa kimwe zero iya iriya nyine iriya ni foto y'umwanzuro iriya ni mbetwa kimwe zero iriya ni foto navuga ngo ariko ari wambaye buksa nyinshi ibaro yazo reba noneho uwatsinze niba meze kuri niba umuntu watsinze kuri ameze kimwe zero eh kimwe zero hari igihe ushobora kugikura mu mwaka kwambara ibaro ya YouTube ariko umuntu ndakwemeye kagira ino foto zarangora yabonye ino foto wagira ngo David se yifasha vuye hanze kubera ntacaguwa zinjira mu gihugu aravuga ati ngiye iduka rya nyinda ryinjira nariko buryo yiyibona cyambaye nabonye etajeri y'amabuye eh etajeri y'amabuye ahubwo ngiyewe nabonye umuntu wananiwe kubaka etaje mu mujyi wa Kigali akabibaka ku mubi ariko iri kabigorofa ariko ubu urabona ko n'amakara ariho kwambara igorofa ya nzabirinda wabigenje ute imwe byireshatu cyangwa hari n'izindi tutabona nizinga urabenga zingahe ari harimo koruta buriya niyo mpamvu koruta nyegeranyije se yabuye ryo ni ry'agaciro risaba kuri gore noneho wamenye agaciro karyo nkurikije noneho iyo wamenye agaciro karyo ubona ko barirwanira protection ya mafi witwa umwami nkurikije agahinda numvise muri rya jwi rya wa mukobwa yabwiye ngo ruhamo menya ari na koruta koko koruta ishatse rwose uri bwo gitahura ibintu muri kuvuga ibyo ishatse ni mubi cyane eh umwami w'abana ntago ntago yaba mikino yabo zari boxers zingahe buriya ugereranyije zari boxers eshatu ariko ugiyumva ko umuhanzi umuhanzi aho ava akagera cyane cyane umuhanzi mukuru abari creative ubaze kuni umuhungu yambaye bogisi imwe akagereka ya kabiri akambara ya gatatu kandi zikagenda zisumbana agashyiraho n'ipantaro cyane ikabutura cyane none uwo muhanzi wambaye zira box ni nawe muhanzi wambaye mukonda ute cyane ari umuhungu cyane cyane rwose ndi bya mukonda ute rera nyine kureba bihuriye iriya nda ihuriye he ni igicupa cya mobimba nicyo kigutera urabona kubera yuko bajya bavuga ngo ababyeyi ngo bashaka kubona amashereka bamwe igikoma cyane ririya cupa ndarikunda cyane ririya cupa ndarikunda cyane ukunda ibirimo cyangwa ukunda icupa ukunda primusi irimo eh irimo melodi buriya ntabwo yakwishyura ko wamufashije akazi esha rwose ongera eh kumusa wari wibyimbishije nawe no guhana ibiganza cyokoza nitwa nge tugasenyera umugozi umwe nitwa nge Davis yagiye akora udushya twinshi niwe musore nabonye rwose uri prod nange kuvuga iromba umukondo we oya iromba rizi imbere ntago rijya inyuma eh urebe neza iromba ryinjira ariko irastirinyize ku bakobwa ariko Davis nawe rero nawe menye baratujemo Yarastire kwagaragaza imikoro tubizi kuba kose. Nawe wari urimo. Reka nguhereze urugero rwiza. Wagiye ukareba kofi w'umuturanyi hano hirya. None se ubwo kofi nahebeba nawe uzaheba. Oya, ntabwo ikibazo ari icyo ngicyo. Ni ukukubwira ko uyu mwenda urambarwa ab'umuhungu w'umukobwa. Ibyo ni bituma bakwibeshya bakagira ngo nawe wagiye mu batinganye. Oya, ubifata gutyo nge ntari we. Azakwegera umwereke. Nta kibazo rwose. Bigeze kubishinja bigeze kubivuga ku mugabo wa kera aravuga ati ubinshinja azaza n'umugore we anestinga ariko se Dave ntabwo ubizi ko mu Rwanda ibiyobyabwenge bibujijwe inzoga n'itabi ibiyobyabwenge biba ntabwo ari ibiyobyabwenge babicuruza biba ntabwo ari ibiyobyabwenge bite leta y'u Rwanda ntabwo ijya ibuza ibiyobyabwenge biba ntabwo ari ibiyobyabwenge ni ibiyayuramutwe oya ntibigufasha kwishima ahubwo kereka iyo birengeje urugero nibwo byitwa ibiyobyabwenge ariko se kugera naho ujya kubisangira na platini wenda w'agahinda ke turakaza ariko wowe ufite ikihe kibazo mugenzi wagiye kwishinga abantu asenya gurupe ako za gahinda gakomeye Dream Boys yarasenyutse wenda itabi we yarinywa da
wowe uraziri uranywa itabi ryi ufite akahega ajya ndi mu nama y'ababyeyi reka no wonde nababyeyi kwabyaye niko dore abuye bahishe mu muhito abuye bari mu gatsa nabuye bari mu haha ndi kumwe na ba grand frère bari kubaza bari kuvuga ati se muri umunacu kugiye kuducika uriya dream boys yarasenyutse nibyo bibaza afite agahinda kandi biranumvikana pe urebye no kuntu ahengetse ingofero ni bazo biragaragara bona ko bya urazira icyo none yibaza ko ari wowe uri kumukongereza nawe urazira iki ko ariko bayo borishinga feri z'abantu bafite ibibazo byinshi nakiriza yizihiwe se sha ariko bajya ngo iraryoshye ratabe ko n'ufatira ari kurana we Ndabyo hiri. Ara twashakaga tukuganira umva harya babyita. Nabahuje iki? Nka kuganira ba gusasa imisambi. No gusasa inzobe yes. Bajya tuganira. Mwasasaga inzobe mwasasaga imyoto. Ati David none se wangure. Ati none ni mumara y'imyaka 5 urushaka umure. None se ko rwamba. Ndabyibuka nyamuneka. Ati 5 niyo. Atari ko nko buri ufite itaje. Uzakora ibishoboka byose kandi taje y'amabaga buriya twari turi kujya inama ari kumbwira ibyabanje ndi kumubwira ibyo ndimo ariko rero ntago twari kubiganiriraho gutyo gusa nyine akantu k'akabiyobyabwenge kaba kagomba kuba aya ntagarakabiyobyabwenge yakuganirije no kubya famiye cyangwa kubwita n'agasigari umuntu utabizi iriya ni siga ntago arije sigaraga bayitabi ni siga ni itabi ariko ntago ari icyobyabwenge Uburyo rikorikira mu mubiri rifasha icyo byabwenge. Uburyo rifasha iki? Rifasha kuri kunda nyine akora massage, rikora sauna. Rikora sauna. Ahubwo reka nkubaze. Ikindi kintu nange ngiye kukubaza cyoroshye cyane. Niba riza kose pe. Eh. Buriya iyo ngiye kumubaza cyo kibaza cyozo na urumuri abana. Bigize nyakubwiye ngo basezere bataye bari kumva ibintu bya Davis. Siguye bajya mu rugo nta televiziyo bagira. Ikibazo nuko bari gufata amakuru agishyushye. Ikibazo nuko bari gufata amakuru agishyushye. Atakanyibariza. Iyo ugiye nko kurentinga inzu cyangwa ugiye kugura inzu. Wenda kurentinga byakumvikaje. Nta kibazo. Sibyo? Hari ifite view ari n'indi idagira view. View mu byukuri kungura iki. Ibi nyine ura viewing. Ira viewing. Wenda ari nka melody ukunda view y'inyuma. Eh, ya viewing. Aya ndi kukubaza view. Kubyuka ukareba hari imbere. Ntane yugira. Eh, kubyuka ukareba imbere no kubyuka zose ninzu. Eh, ariko n'ubundi ufite view ndafite. View kumarira iki mu byo kuba. View nyine tumu view. Eh, ndiye gukorera inyuma. So rero buri kintu cyose cyaje gifite akamaro. Wo korera he? Kuri iyi view. Ukurikije foto ya Primus itaba ujyanye ku kindi kiciro kandi twa turi kuri cyacu. Oya, twavuga rundi ku kwizoga n'itabi. Eh, oya ngiye niyo ndiyo kuri iriya topic. Ubu tumufata ko mwanzu w'inzoga n'itabi. Wawe None se okay, reka none aho tubigaruke, tubigaruke. Tugaruke ku. Uri kubona nsa nkabyo. Oya. Harusa nabyo se. Ubajije akantu koroshye. Eh. Eh, ikiza n'ibikoyoboka. Yewe ariko hari umuhanzi nzusa n'inzoga wenda. Ya mamaza. Asa n'inzoga ya mamaza. Gusurumva atari muri business. Nabonye nyarwanda mukora he inkuru. None nawe uri muri business. Je nawe ndi muri business. Kimenyetso se. Ndi muri business. Kimenyetso se muzika kigaragaza ko bamubeshye. Ukumva. So rero irene mu byukuri buri kintu cyose kiba gifite impamvu uri kugikora kandi nimba kikuryohera ugomba kugikora nonese Davi kubera iki mwahisemo kuwambara Ronaldo akambara Messi byashaka kuvuga iki byo biri biriya byashakaga kuvuga ko nyine ko muhanga ari ibihangange bibiri so nicyo kintu byashaka ibihanga bibiri mu nkoni so no kuvuga ngo umwe ari kuri side ya y'uruhande rwe ari gukina ari muri Portugal andi nawe ari muri Argentina muri liga ariko yabanywata amavubi ukazagenda gute n'iyo nabanywa gisoro n'abakina gisoro iyo muhangana mu bindi bintu bitari kumwita bidebe rekanze nkubwiza ukuri ariko itabi nimeze ukuri ndabona kariya gafoto ari keza iriya tabi rero umenye amafaranga arigura Cyozo ndagara. Ngana nasesaguye. Kumbi turi kubinenga bidahinga. Ariko cyozo ndagara amafaranga. Ariko cyozo ugiye kuvuga.
Reka mbyihore nako abana baracyari ma. Ariye kuvuga iki kivuga? Shaka kuntu bigoreka bigoreka. Shaka kuntu biyungura shungura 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 bigorora. Shungura. Tandukanya tandukanya itabi. Urangi ta. Ni kwandu jihenze. Tandukanya. Dose ntupaje. Suko bivugiye iki kuko abana bakije batararyama koko. Ahubwo, ahubwo harugiye bari kuvuga ngo. Ubu batavuga kabikubinyisha. Reka ngwereze urugero rworoshye. Ivuga ibyo ngibyo. Ivuga ibyo wamaze kujya kuyindisije itanahura ni. Vuga ngo ari uwasinze Henese n'uwasinze urwagwa. Bose ntibirangira basinze. Oya wenda ko ntazi ko gusinda bimeze. Bose bagatwara imodoka banyweye bakabafunga. Yagenda yemera ngo ariko ntacyo bamfungiye ko yari Henese. Yari Henese nta uhamo ngo bigaragare. Yeah. Rero urugero washakaga gutanga nirwo nkujurije. Reka nkubwire impamvu bitandukanye. Nawe reka nkubaze ikintu kimwe. Ari ukurya ibishyimbo n'amateke. Wariye n'uwariye inyama. Wenda n'amafiriti nibyo bigezweho. Uvuga ariko bya bintu byose. N'amasarade. Ko byose bihurira mu kuguhaga ariko byose biryoshye kimwe. Ariko hari bitera izindi ngaruka. Eh? Aya byose biryoshye kimwe se? Biterwa n'icyo umuntu akunda. Byose wahaza. Ako sa guhaga amateke. N'ibishyimbo. Eh, aha. No guhaga no guhaga inyama n'izo sarade ni n'amafiriti. Wahaga iki? Nta kibazo, hari indirimbo platinum uhuriye mose cyangwa ni ibintu byose biba bifite value ya. Kabisa. Biba bifite value ya. Ni ne kibazo kibazaga. Platinum mwari muye mujye gusangira itabi gusa. Cyangwa hari na projet iri inyuma. Nibyo nkubwira, nibyo nkubwira icyo kibazo. Reka nyigusubize neza icyo kibazo. Kutari uhari barimo, cyangwa nawe urahari. Gaho shira mu bwawe nago ndasubiza. Oke banza subize nawe nda. So ikintu cyari gihari. Hara twa turi kuganira imishinga minini. Twa turi kuganira ibintu bisaba ko tuba dutuje duteka. Uburiya muratuje. Hara twa dutuje. Baranatekanye. Biriya byose. Turatuje turanateka. Uri kumva neza. Ikindi ariko ubona ko tuza mu Rwanda ariko reba nimba kimwe mu bituma reka nkubaze sad generation uragira ngo twari kuba twicaye kuri no reba duharana senyutse na makaro yarame mwagiye guturiza hariya iri hari hano hantu duturiza twebe niho baturiza abandi bantu uriko wowe wenda uturiza muri hoteli nziza imeze gute ariko ibyo twarabirenze mane twaraye mu mahoteli inshuro nyinshi twaraye ahantu henshi hatandukanye so tuba tugira ngo tunagaruke aho twahiye none se byari biganiro byinshi bifite ibyo niho twavuye rega niho twavuye twe tuva muri ghetto none tujye kuganirira muri chateau ariko irandiri bizaba ariyo none se ndabana bigiye byarananiye no kuvamo muri ghetto byari biganiro gusa cyangwa ari cyo bizagera nawe reba kiriya kiganiro umbwire ngo kiriya kiganiro kiri ku kiriya kiganiro kigamije ubusa ariko ukuvuga ngo ugomba gufata ubungubu abantu bose bafima bagiye iwawe oya no kujyayo inama aho ngaho rero ntabwo bagiye urero tandukanya shyiramo ibyiciro reba ibyo banywa ni ibihe bibajyana hariya cyangwa Peter cyangwa ni ibiki byose hari itegeko riherutse gutangwamo umushingwa rikurura ibibazo muri entertainment n'ukuzajyana abantu bahe kuryigaho hari ahantu bagatuza bakaganira uwo mushinga uko burya rero ikintu itegeko mbere yo kuganira ibyo kujya kubicurangira ubuntu ni ikibiri kubyara devisi na platini bati umushinga w'itegeko bahita bajya gutuza baratekana ese ntibyahuriranye dore rero muhamagare minister bamujyana aho baturiza mu mutuzo mu muganire nyamuneka minister yabiterwa nawe washobora usanga we twari dore ingaruka z'amategeko muri kugenda nko kuri kofi tukanywa agakawa tukaganira dutuje burya abantu bose bafite ikintu kibahuza hari abahurira kuri kofi hari abahurira kuri PlayStation hari abahurira PlayStation kari ngoma ese wuze kuyikina ntayo nzi rwose hari abahurira buri muntu wese afite hari abicara bakavuga ati reka tunywe agacupa dusangire tuganire so rero ikintu kigaragaza ko hari ikintu kigiye kuganirwa kandi mugiye gufatira umwanya
nta uri muri telefone nta uri muri WhatsApp nuko ibintu byose bijya hasi mukavuga icyo duhuza niki amara tukumenya icyo duhuza tukakiganirira na buriya kera basaza yo bagabaganira afata urusoro bakabuguza cyane bagashyira kuguza bakaba bafite n'itabi rya kinyarwanda rya kera igikamba igikamba bakaganirira pe ariko witwaze ho trap ya jana aravuga ati kunywa itabi ni umuco n'umuco hagiye uwa hehe uwo mu Rwanda ati n'umusaza yagiye gusaba kwirabura ati baragaza umusaza wuye ari itabi ariko ry'umusaza ugize ugiye gusaba iki mugende biterwa imanza musobanura hari giya biterwa na none bigaruka no ku madini barimo biterwa n'idini ntago wabwira umugaturika wikuriye yikundira rya tabi rye rya kinyarwanda risanzwe ngo ugiye kumuzanira ngo champagne idafu itagiramo na alcohol nimwe ariko ariko tugare no kumusozo tunagaruka ku ndirimbo yewe indirimbo turaje tugaruke kuri umwami w'abana tubwire kandi uracyari guhitamo nubwo uri umwami w'abana aba bakobwa bagiye gushyiraho urutoranyo bashaka uwo wagira umugore ninde uwo wagira side chick ninde muri abo bakobwa uzagira umugore n'uwo nagira side chick akaba bagushyiraho cyane utubwire n'impamvu urabona ko ari muheto na Darina Kayumba Darina urabaye ngo bose abarongore cyane nahera ku murongo wowe n'uwo ari ku side chick n'uwo ugira ahubwo tubwire wowe gushaka kuneranya n'inshuti zanjye oya seru kuguteranya cyane ko bitanabayeho ibintu byo kwiteranya ubona bikibaho ntitusigaye dukubitira iki kinyoma ku mbuga ngo wagira side chick rinde wowe wagira umugore rinde kandi bano bantu bose bafite abagabo babo nta kibazo ariko yes barabona wowe rinda sinabimenya makuru ayango kandi ni inshuti zawe inshuti zanjye ariko nge ntago bivuze ko bararongo wese oya na bafite aba boyfriend babo bafite aba fiance boyfriend si ubu ngubu wasari we nawe bashaka kumushakira urumva ni umusore wasanga ari n'uwo musore kope wenda wa Darina cyangwa wagishije inama ugira umubwira uti we fata uyu ni we wabejya mu mago uri akaba side chick umuntu uyu nararibonye kuri wowe ariko ni ngiye bitewe n'ukuntu nubaha igitsina gore umwami w'abana ntutwereke bitewe n'ukuntu utitwara nk'abarenza amase nange humura ndi kujya mu nzira yawe humura ndi kujya mu nzira we aratangiye kuri kije uko nzikanaka urumva ko utangiye neza uriya namugira umugore uriya namugira karoroshye cyane rwose karoroshye ndabise n'imvura yigwisha ugibuke Wenda karoro bari kwatakunda kuba mu rugo rugo mimvura buri munsi. Ya yigwishirije igashaki. Bise no muri sana ngwiragwa. Ya yigwishirije igashaki. Soreka nkubwire rero. Nge bitewe n'ukuntu nubaha abari n'abategaruka. Kaba umwami wabo. Nk'abantu umwami wabo. Ngende umwami wabo bose nabatwara nta numwe nsize. Ubwo wajyura arahe ku wa mbere kwa kabiri ukajya he? Nubundi ntago wabo baretse. Ngahore. Nubundi nuko batwara umwaka bu mugore wo mu rugo ndakaba side. Ba nta mpamvu nta usha nyine ikintu ushaka kuvuga impamvu nkubwiye ngo ndabubaha. Ndabubaha. Tawe nkeneye gufata. Tawe nawe nkeneye gufata nk'ishoreke undi ngo mufate umugore. Bose baba bagore. Bose abajyana. Bose. Ibyo bya mbere wararahe. Ku wa mbere. Cyangwa amasaha yanjye nimba umva nijoro ryose warikora ryo rya mbere wararaye aho nibanga ntago nahakubwira ni kuri bose twa kwirirwa dushaka ni kuri bose se bose oya kuri bose se ubwo ibyo bintu umva ari umuco ni ibyo bintu bya bintu bya bintu ibyo bintu ntago bibaho bya samu ni bari samu ni bari ikiga ni wari abangaba gusa naba ngaba gusa ishira baba bari ku mahitamo yashaka abaya datwe ko guteranya n'umuheto nako na muheto na nacho kuri bari ya ifoto mu ikuri ifoto mu ikuri wapwe ngwiki mushaka indi musigaye mukora na design cyangwa mwazanye oya yigarura imana nawe uzi ko ndi wababonye ariko abavuyemo abavuyemo na ababonye yamenye ibande ni Shadina ninde waba side chick ninde waba umugore wife boss tabaje sa jack nyamune bano baba best friend uko ariko nawe uri guhita nawe uri kwica urarutswa n'umwe wavuze ngo murama ni pompo ya challenge uri kwica nawe uko ari umuceri n'amashaza urashaka iki urashaka amateke kana tari mu bitoramo
wewe gutuye namugira side chick byanze bikunze namahitamo sinabushaka amwe foto mwafashe ifoto mwafashe namwe ninde ubwo hisemo he wo akira umugore cyakoye amaso muhungu se cyakoye amaso ende bizi ari kwirebera kuvuga byamana bakoze umpingiri ya tatuwaje nisho akure ndivuri kure bagana iriye iriye tatuwaje reba neza ndamagana hera tubwire ninde waba wife ninde waba side chick ifoto rero mwe muyikuyeho tu urasubiza twasikuyemo muyikuraho turasubiza okay sawa shira bindu ahita tugarurira no subiza wenye nawe ari nahumirije none no ubwenge bwajya kugira ibivuyemo ndabyibagiwe ugarabyibagiwe buna yo Rode Queen eh ntago uri buhitemo ku mafoto urahitamo abantu zira foto nizi kuyo ugendera ku mafoto kuba kubaza ninde wagira umugore ninde wagira side trick Handagaze nawe vuba urongora icyarimwe turi kurongora biroroshye urinara kereka ifoto mwakoresheje mwagize ntago mwashyizemo balance ifoto okay ntacyo kurikiza iri ntago nta balance ntacyo kurikiza ifoto ifoto yanze kumuva mu ya bayisere ibaze no ibindi biri mu bwongo bwo bwa David mwashyizeho passport imeze ari mwashyizeho passport ahandi mushyiraho umubiri wose ngo abahungu bose muri kigali bose wabonye umvase tukuye dukuyeho hari mwashyizeho umuntu wese nawe waruhumirije se ntago yewe bagirwa abantu asubundi sahari ariko nta balance irimo iriya foto muyisubiremo mushyiremo abantu babi ariko usanzwe yize ntacyo urabaze wewe wigendera ku mafoto okay ifoto nta balance ntabwo nanjye nayemere aburetse gatoya ifoto nta balance irimo rwose oke bugiye ku yandi mafoto mugiye izindi zigitunganwa sibyo bugiye ku yandi mafoto ifoto mwabogamiye ku ruhande rumwe abogamiye niyo aya oke niyo twa turi kuvuga amazina yabo ariko hari ikintu mwashyize mu mutwe cyane twabogamiye ku ruhe cyatumye sutekereza iki nta na kimwe twabogamiye ku iyihe foto mwabogamye namwe cyane nacyo reka badushyiremo indi foto mu gihe ziriya zigihindurwa dore ngiyi foto ya Shadibu Shadibu nta imeze nk'iri yagira barazihindura ngiyi mu nshakire yuro nawe afite foto isanzwe reka tujye kuri aba tugeze kandi Aisha inyindi akina filime DJ Brian ni umu DJ avanga imiziki enda kese ninde wagira umugore ninde wagira side trick erega ntugendere ku mafoto cyane urebe ukubazi nawe haraho biroroshye bera very simple kabisa kano nani kintu kirebe gusigaremo imyenda naho yayikuyeho ngo ivaje niyo muzanye nange kumorera mwabagabo agiri gukora kayisi bigenze bite nta numwe wagira umugore se nta numwe wagira umugore cya bose nabo wabajyana nyine ni ukuvuga ngo agomba kugora gusa ni ukuvuga ngo mu gihugu cy'impumyi baguhaye inkweto uravuga uti byanze bikunze ndatwara izi ko singenda n'ibirenge ariko se kubona ukabashyira ku rwego rw'ibirenge we ari ugomba kuba side chick undi akaba wayi nshya nahura n'umumizi si mugenzi wanjye ukamugira umugore twaba dufite inyungu ebyiri kuko aho ngaho ni ukuganya ibintu byinshi harimo kuganya business harimo no ubwo warongora Brian ariko se kuki duhereye kuri iyi yarahisemo none zarahise abihindura niwe wagira umugore oke duhere hari indi isigaye hari ujye uvuga gusubira inyuma hari indi isigaye hari ishakira ya yindi n'ubundi aya ni kuvuga nimba hari indi isigaye dore yindi dore indi Mutesi Jolly uyu ni indi hari Naomi na Miss Naomi ninde ubona yavamo umugore mwiza udakaba side chick uwo wagira side chick nduka mugira umugore ako na ngamba ako ka side chick ko ntago kari gusona neza ariko ziko muri side chick ahubwo ari furu uruhande rumwe ruba rusuzugu side chick rega abafite nawe ubika amabanga yose side chick ararenze ariko ntago famiye mwuba famiye kandi ari umugabo kandi bagiye kumureba kandi ari wowe ubumwuba ariko ntago nyine abafite cyacyubahiro side chick wayitungukana mu ruhame cyane
Kandarizo zirya mafunga wayijyana mu muryango nyine wayijyana mu muryango wayijyana mu muryango se cyo yari class sai chico wayijyana mu muryango ubwo si yahumye wayijyana watunguka nabana ibintu byaza chico mwana mubyiwe wa mugani eh sai chico mwabireka sai chico yahumye ahubwo bavuga ngo muri aba ni ndo watwara eri watwara ariko ya side chick yo ariko se ubonye tumaze kumenya ko nta muntu utagira side chick ubuse byari ngombwa ko abantu bose bagira ariko ntago tubona ereka kugira side chick nabe ari cyo ndakubwiye ngo n'umuntu w'impanga bafite side chick kugira side chick nabe ari cyo ngo kwigira rambo nibyo bibi mani ne mubona abantu badatandukana kugira batandukana ariko Peter uzi umugabo guca inyuma Ese tumugabo yaguciye inyuma. Aho nyumvira. Ariko Peter, uzi umugabo yaguciye inyuma. Umugabo yaguciye inyuma. Uzi umugabo yaguciye inyuma. Yego. Natuje se birarenze. Bangije amafoto. Foto mbanza yarangiye. Watwara ne subije subugo. Udagusubije ya. Kuri hitamo imwe muzakiye. Wese mu gutwara. Watwara nde? Mure mu mafoto namaze guhitamo. Agushire guhita. Mhm. Wa cyakora hisemo kwa Brianne. Hitamo indi mwe hano. Oya na yena hisemo ariko ifoto ya musigaye mu mutwe. Gutwabuka. Brianne kwa Brianne ni umunyamizi kimugenzo. Hano subite. Umugiye ariko guhitamo muri zose. Oya hano hitamo kuri iyi gusa. Eh ahubwo bya byiza mpisemo muri zose. Eh. Ha rivi. Urazibuka ariko. Ariko se bana. Urazibuka. Oh we hit yemo zose ne zirahari. Urazibuka. Hi this is guys. Noya nta yindi yanze gashinga hitamo muri ziriye eh banzurangise eh baba ko namwe murakabya koko sha umva Davis izo foto muri kereza twamwe izo rwose ho murarengereye namwe muri kuzishyira ariko izi nkurikije wifotozanyije na Prati izo muzi kure iyi kuremo utwavuze ko dusubira kuri za zindi zatambutse gusa noneho ariyo nyine ihereye mucyo Mucho nizere ko yibonye. Kiraho Davis wenyine. Aha. Girebe neza. Ndeke yibonye. Oya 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 oya. Ubereke gatoya. Ndeke yibonye. Yigini yanijoro. Ini foto yanijoro yamutezi Jolly. Muri Silvaga. De Silvaga. Silvagara. Oya ariko rero. Ba ikabaka badayitegeze neza mwibari. Shanga se barikira no mu gatuza. Shanga se ubereke gatoya ariko. Si Jolly byimbye hari mu gatuza. Shanga se rirabyimba bigeze hari. Ni iki hari? Eh? Ishanga ribyimba ribyimba rizenguruka. Mumera kanya Davis. David. Uyu ni wende. Itegereze neza iyi foto. Ni Miss Jolly. Wayirebye. Ndikwibona cyane. Muyikureho. Mucyo Davis wenye. Yayirebye. Ndikwibona. Muyikureho. Hari kibona bona. Siko batayikuraho. Kidapfundi kiri. David. Kidafite umutemere. Ifoto maze kurebura yibuka. Ndayibuka cyane. Ni ya Miss Jolly. Inzara zirazasaga gute. Cyangwa yarafite ikimuntu cye. Ariko ibizamini birawi. Inzara za Miss Jolly zasaga gute. Cyangwa yarafite ikimuntu cye. Oya nta kibazo cyo cyo. Ushaka niki yarafite mu ntoki ntacyo nibuka. Ubwo uribuka iki kuri iriya foto? Uretse kuba ari ya Mutesi Jolly. Ni iki nibuka kuri iriya foto? Nibuka mu gituza. I'm going to go to the house. Aherutse no gufungura studio sibyo? Yes. Yitwa Jiva Record. Mixing na mastering yayo ikorwa na Motif Didon. Motif umunyakenya. Umunyakenya. Niwe ukore mastering ya micro. Niwe wakoze mastering ya micro, niwe wakoze DD. Niwe wakoze mastering ya bo. Ariko micro ivuga neza girlfriend cyane. Niwe wakoze mastering nyinshi. Uba wumva ari icyarusha Bob? Kuko abahanzi benshi bajya gukumasteringisha kwa Bob. Buri wese na touch yo kuko buri producer wese aba afite touche yiwe. Ahubwo wewe wich ni ijyanye n'ibyo ukora. Kuko icyo navuga Motif ni mu mix engineer mwiza ku ndirimbo ijyanye na club. Ariko Bob nawe ni mu mix engineer mwiza
mu ndirimbo ukeneye ku ukeneye ko navuga gute se ikene itakeneye no kubyina cyane cyane hanini ndetse n'izibyinitse ariko mix nziza kuri ngewe kuri side yanjye ariko muri club motif na niwe na hita Bernard akora video yayo yes sibiri nari bira cyafata kamera n'amafaranga afite cyane rwose buryo umwuga wagukijije ntago ahubwo noneho ujya vari yawo na urayongera ikajyana na stage ugeze nko kuvuga ngo ubaye billionaire ntago akongera gufata mikro kandi ariyo yatumye wendi ayo mafaranga yageraho ahita ndirimba ubundi ndabura amafaranga ubundi nkaririmba ariko still uzavuga ugifashe mikro ndi kuririmba kuri mikro Aha, navuga ku bwenge ni inusu ko nasebenza. Nakozwe n'abagenzi be. Umva ko zaririmbira ku gihe. Mundere kandi. Yakozwe n'abagenzi Bernard. Hari hafi n'iminsi utari gusohora indirimbo ariko uhita uteguza ino proje. Ugiye kongera gufata time cyangwa ugiye kuduha izindi proje? Ngiye kubaha izindi proje. Araza JJ ya Platini. JJ ya Platini. Ni ya Platini. Nanjye turi kumwe. Ni yanjye na Platini kwa. Haze izindi collabo zitandukanye hari mfitanye n'abandi ba artiste babiri ariko ni bashyashya gusa n'indirimbo nyinshi zihari ariko amwe Devi tugiye ku bintu by'amakorabo yigeze kunugwana ugwa collabo yawe ya Tanzania nyuma yuko boss wa Wasafi WCB agaragaje ko akunda indirimbo zawe byarangiye gute ibirarangira kuko ndacyari mu muziki tegereze mutegereze kabwenge any time katugane ku musozo nabonye se sha edi ndabyibuka na mugabire Davis arambira ati bitarenze uyu mwaka ndabakubita ikintu cyahata uzi ibintu bitarenze uyu mwaka ko proje zakwegezwe inyuma wari umwaka ushize ahubwo ikibazo nuko zahera burundu gegejwe inyuma muri uyu byibuza cyane mu wundi oya tutegereza ubwo bizazara rimwe wende bwo rabishobora kuzira rimwe n'udukingirizo byombi birashobora dukingirizo yatwikije cyane ndeka abajene babagomba abajene babagomba kwirinda reka tugane ikindi nabwira abantu nuko mfite na konseri muri uyu mwaka yanjye ntabwo navuga amatariki arya ntabwo nari navuga amatariki ariko izabera muri arena oya ntabwo izabera muri arena ariko turashaka n'ahandi bishobora kubera heza muri arena ahubwo tuzahagira next kuko ziri n'ebyiri zizakurikirana izaba ari konseri ntabwo wahera hejuru ujya hasi izaba ari konseri se ivuga iki tumaze iminsi tubona konseri umuntu akavuga ati imyaka 30 mu muziki undi 40 ingahe muri bino bintu ubizaba njye izaba ari anniversaire y'imyaka 10 okay maze mu muziki yes ariko nibyo indirimbo yanjye ya mbere ni 2014 My sweet nta nubwo ariyo ya mbere ariko niyo ya mbere muri game as a professional artist breakthrough yanjye ni 2014 none ubu turi 2024 ariko nimba nibuka neza nabonye ufite n'amakonseri hanze y'u Rwanda yes arahari ndahari mureyo parahari ndi no gutegura ndi yo muri Canada n'ahandi hagiye hatandukanye ariko ntago byose biba biri ahanini mvuga ibi byamaze kuba shua byamaze kuba ready bije yayo yabonetse uburyo bigiye gukorwamo uyu munsi mu Rwanda hari kuba festival yitwa Iwacu na muzika kuva yitwayo harya Davis rero iririmbamo kuva yitwayo Davis aheruka Davis ntunayiririmba ntuza Iwacu na muzika ntago nari nayiririmba aheruka muri East Africa kwagenze bite ntago nari mpari baraguproposa ukanga ntubu hari sinari mpari nari ndi muri Europe iyingiyi iri kuba uri muri Europe iyingiyi itangira press conference nari ndi muri Europe
Ikibazo cyabaye kutaza muri press conference se? Oya, nuko press conference ubwo nyine biba byabaye byabaye babagiye kubigira gute ku bya announcing ku mugaragaro. So no kuvuga ibyaba contracts bazasinywe negotiation zarangiye. Nago hari haji ibintu byarangiye. Ya, bigiye kwerekana. So rero nago nari impari. So kandi ntago ari ikibazo. Ndi gutegura concert yanjye. Na hantu nshaka gutakaza ingufu zanjye kandi byiza cyane nabyo byiza anabonye n'amatora wari muri Europe aya na harayo nakozemo nakoze wandavuga gutora naturiye muri Europe yes muri embassy yacu yagana he Belgique byari bimeze bitu experience gutorera muri ambassade ya Belgique byari bifite organisation nziza pe hari service nziza ikindi nabwira wenda bataragirayo dufite embassy nziza pe ahantu hose turi embassy zacu ni nziza so narebye ahantu embassy yacu iri wow ndavuga nti kabisa ahantu hose burya tuba dusetinze neza mu bintu navuga byanshimishije mu gifaransa ubwo cyangwa mu gishinwa embassy zacu umuntu najya ari kuvuga embassy mujye mu mahakanye isobanure neza bashobora kugira ngo ni itabi ko yereka abanze arangize embassy ako chapitre wa kera kabisa ninjiye muri embassy yacu yo mu Faransa kandi mwabaye muretse agasobanura embassy ninjiye muri embassy yacu yo mu Faransa ninjira mu ya Poland ninjira no mu ya Brussels nako ya Belgique pe dufite embassy nziza amwe natwe dufite tuba turi muri karitsiye nyuma y'embassy tunafite gare nziza nagiye muri gare ya Remera njya muri gare ya Kabuga njya muri gare uvuga nibyo amagereza woraza kuyamvugira ushobora gutuma nka Davis yacikwa akongeraho na magereza akakongeraho iri dufite Gotcha. Bang, why mess? Murumba, mugo che dufite ama detainees van. Ari ngo abari iki? Ati buriya kwa kabaga barafunga. Baranafunga byo. Bari nitwara abanyururu. Nta munyururu ba, nabagororwa. Mvuga ubwi. Ya dashana senateri avuga. Ariko rero iyo van iyo van se Davis we nayo azi. Kubigira nka hari nyinyenye. Eh. Iri avani ni yabagabo naga ari yaba. Iri avani ni yabagabo. Na mwana ujya muri van. Na utayizi kabiri. Rutse kubona umwe mu bayoboza avuga ati nyamureke mukoresha imvugo zirimo ikinyabupfura. Mboneza bupfura. Ukimara kubyumva se wahinduye hiki uvuga ni mwahere no kubayobozi byaciye hano kuba ari kwita abana basa umva ko byaciye hano bihinguka ni nakuru uyu muri bigenzi banye bari gutukana na mahoro ni hatari gira ngo Peter sitwagana ku musozo se tugashimira tukabanza tukabwira Edi akibutsa abana igihe gitaramo cyo kizabera ese Devi nta karirimbo uzi kuririmba ka gospel ndagafatanye na Edi ndatuzi kabisa ndakaye nzizi ndabizi eh Davis rega n'umwana muri church hari indirimbo ya Dorcas na Vestina nkunda cyane na manager wa Barayise yitwa nde iriya nibuye ibuye yego ya ndirimbo ndaye ntabwo n'uri kwavuga gapiretejeri komana baba fiti kibazo aga na yo national mukatuka ka national na Davis dairimbemo biryo arya konseri ni ryari yarakoze konseri ni tariki 16 z'ukwa 12 mu mwaka eh hano muri Crown Conference ese arya matike bari kuyagura nyarutaramo ya matike ni 10,000 VIP bakayagura gute ya tuzakoresha akanyenyeri yego alafu dukoreshe na website tuzashyiraho yitwa Ntabwo birajya hanze tuzabishyira ubwo bazakana akanyenyeri birumvikana kibazo bari gukana akanyenyeri ugasanga urwego rwarapfuye Kigali se wararutaga kanze Kigali ko nawe uryama ndaganza akanyenyeri ariko wamugana Peter wagandira akanyenyeri babu yasigaranye 40 yagombaga gutanga muri 50 nahawe niki Ayo 50 nayo mwapanze ku mutari mu kiganiro. Uyo bakata amafaranga. Banza ari mu kimina, musigaye mu kimina. Ni kimina twari mu kimina. Ibije twari twateguye gutanga mu kiganiro.
nzaba ndi twari twatumye 50 kuri kandi hari watsinze 10 gusa 100 nubwo yaba ubuka ko baravuga ngo amafaranga ugatanga urugero rwa baba ngo yego ibaze neza ariko babu ni urugero rwiza ntiyavuze ko twahugiye muri show gusa business tukayibagirwa ngo ari byaje kuzaba bimugaragara ibi biragaragara aje kubizahura babu wenda we ntiwamenya niba zuba ketaje y'amaboxa zuba ke amasengere twagiye rata idi dushirire hiryo bifatanye na ushinga kubaka kabisa kabisa se bayubakira kabisa ni etaje y'amaboxa dushinga ziri imbere rata twitahire aha kandi turakabyira duhagurutse ibuye kubera ko abantu batayifiteho inose twaririmba iriba nta kibazo ngo bazi niriba nirisawa cyane ngenda yizera za bestina na doroka uratwikunda nacyo ubwo biratuma nyine Davis dataririmba nta kibazo reka nkwereke ahubwo Davis reka aririmbe ibuye umuperista bamwakompanye okay uratangira noneho ngenda za turakomeza kuko edi wayize ariko ako kabagaje kabagabaye ingenzi twagakoze kandi niko kariye rero kuri mamu yo mureka Davis dutahe mane akaririmba wenyine dutahe ni wakoze mane nashaka kuririmba nyine Davis ari kuri white kwakumva biri sweet cyane nanone mukareka na Eddie na akaririmba wenyine dutahe mane amasaha yarenze Davis ngende tugende reka Davis aririmba ariko uraje umugera kubwiraka ibuye ryo kwizera yamaye niryari gusha goriyati nibyashobokaga ko nagara kandi data ari umwami ibuye ryo kwizera yamaye niryari gusha goriyati byashobokaga ko nangara kandi data ari umwami ibikoresho biri mu nzu ubikoresho Yesu yenda avuga ngo just like that just like that murasa ke kibasha turi mu makuru mbona kubona amafaranga byoroshye ubu rero dize zera dutahisha ari abantu babaraye bicaye bazi ko twishimye uyu ni umuruho yeye reka tubashimire mwese ababanye natwe mu kiganiro cy'uyu munsi tunabararikire n'ibindi biganiro bya Isibo TV bitambuka mu cyumweru cyose tukazagakora muri dusoza icyumweru nkuko tubigenje uyu munsi dushimiye abatumirwa bose bari hano baciye hano by'umwihariko uraha The Vesti ndetse na Eddie n'abamuherekeje mukomeze mugire ibihe byiza nitwa Irene Murindahabi nari kumwe na Phil Peter ndetse na Babu Rwanda Don't Choice Live